Masinkubeshye, nari nenda kwinyaho mu rusengero. Shaba, byihorera, njye ntibipfuye. Nakomeje kwifata, ndifata ngo ntanya noneho dusuzi twari turi kujya tuncika. Shamba, biriya bintu byakwiye. Ko nta kintu kiryoha nko kunnya, mwana, kunnya biraryoha. Warasoze wowe. Ko nari nimereye se, ni ukuri ntari nimereye. Ewe, iyo ubishaka nyine uba wumva ari sawa. Yewe, kandi kumva nduhutse, yewe data we. Ukoreye neza ibyo bikanzu utabinyamo, mwana. Oya. Ukajya mu muntu uza mu rusengero ruri biri kunuka byagiye amashyi, ariko nawe ujya usohotse mu rusengero nta bisanzwe. Yewe, nawe ko mbonye wari unkurikiye, wari upfuye. Niba kwinera agaceza. Eh? Ahubwo Twese bizera rimwe. Ahubwo njye na ubu byaje kare. Komeza kwifata. Na byaje kare, nkomeza kwihangana. Nanjye nari nifashe. Yewe data we. Sushiri, koko iruta y'abageni baze badukurikira bagasanga turi kumwe hano, ndagasa. Nta muntu uri hanze da. Ko nawe uri gutotoroza. Hakuno biraryoha, ndagasa. Nari nenda kwinera, mwana, ni ukuri. Se wariye ibiki? Byihorere, byihorere. Nubwo ntajya ari uko, ariko wowe urakabije pe, urakabije. Ariko uzi tunye vuba, tunye vuba, tugasanga padiri adukatiye, mwana, urumva akanga kudusezeranya. Uzi ko abageni ba mabukwe bose baze tubasize mu rusengero ngo tuje kunyama. Nuko ndi kubona wowe nta na gahunda ufite yo kuwusoza vuba. Gusa wagize nk'umuntu udusanga hano, we cunge neza hatagira umuntu udusanga hano turi kunywa. Yesu we, twaba dusebye, bazi ibyo bintu. Ko ntabwo naseba ngende ndi kunyama. Yesu we, ariko sha urakabije. Yesu. Yewega, yewega we, kunya byubahwe, data we. Umva se, ariko sha ndumva mfite amatsiko yo kugera nimugoroba mu buriri, si utu ndikorera wewe, ko noneho njye wagira ngo nariye amapera wa kintu, nariye amapera abiri kwanga kose. Uracika ikibuno ahubwo. Wanjye rero njye ndumva nsoje, sinzi nimba wowe uri busigare aha hantu. Uzi ururundo neye, reba burebe, reba aho urebe, ndaga ego, ufite umugabo w'umunnyi. Ahubwo njye ndasoje, wana mfura utwatsi aho ngaho mpereze. Urasoje? Yewega, yewega, yewega. Ahubwo kurekera ibyo bintu byose ba. Ni bike se? Akira, ntari ngiye hano, ndabona bihashize. Genda nanjye umfurire, genda nanjye umfurire. Ntumfurire. Urangiza umfurire, ujye kumfurira nanjye. Ngenda cyane. Aujourd'hui aussi, c'est Yewega, yewega, yewega. Mwana, zamura ibyo bikanzu nawe utabishyiramo, ndebera ndagashaka kuyakozamo. Ntabwo bijyamo. Zamuka nyine. Urasigara. N'urubuno rw'umukara gahanda. Mfurira utwatsi, mfurira utwatsi. Hano nta byatsi bihari. Mfurira, mwana. Ewe data we, mwana, mfurira byinshi uza. Ese ibi ntibikurangirira? Ibyo se? Asa, mfura byinshi, mwana. Oya, ibi birakurangirira. Uragira Akira. Sikuzana dukeya, mwa, wowe utu tuntu tungana gutya kunshinga, mwana, nicumira na. Oya, gira ibyo, yewe tugenda ahubwo, gira. Ako ndanutsa we. Ese wari upfuye? Ewe data we, akumiro n'umunyisha aho nari mpfuye neza neza. Gira tugende rero, gira. Ewe we, ko turahakoze. Rebera. Twagiye sha, tugende. Dore nagukunze neza. Iki se kiri? Oh, urakoze mwana wanjye, yerekana nawe ukunda mwana. Sha, nanjye cyane. Ubuhe turuke. Ndongeye ndabishaka. Ego chéri, nawe urakabije, ariko waba ukabije. Ndongeye ndabishatse. Kanye rimwe, kanye rimwe. Wakwihanganye. Kanye rimwe, kanye rimwe, ndaje. Mwana wanjye nawe rero igihe yaba yanyereye kuva ryari usanga. No. Ase waje? Ndaje mwana. Se uri kunywa iki? Ndi kunyamagara. Yego. Ewe we, ariko chéri, niba ari ikintu kibaho kiryoha, nta kintu kibaho kiryoha nko kunywa ufashe ku twatsi, wapi. Yego chéri wanjye, genda genda, uranyura ukarindagira. Umva, kunywa ufashe mu twatsi nicyo kintu cya mbere kibaho kiryoha. Wigeze ubikora ngo wumve? Dore uri kunyerereza. Ndaje, ndaje, ndashoje mwana, ubwo mucungira hatagira umuntu uza. Oya, gira uza tugende ye. Hewe daye tata we, hewe we. Oh dang, we data we, chéri, ubu twagenda noneho, ubu twagenda we, twihute we. Ariko rero nubwo nagusekaga, nanjye ndumva mbishatse. Nanjye nshaka. Tugenda wamenya ku rusengero. Wowe kutihanganye se? Mwana, wakwihanganye tukagenda. Ntabwo byakunda, we ndumva mbishaka cyane, njye ntabwo nkiwe. Ntugira vuba vuba rero, azageze nk'umuntu uza agasanga hano turi kunywa dusimburana dusimburana. Yaba ariho waje mbere ntabwo tuba. Genda ugira vuba vuba nyine, ugabanya amagambo, dore ko amagambo y'abagore wagira nicyo kintu babize supérieur. Gira vuba kaceza. Ewe data we, nari mpfuye, ndashako shako wowe nonaho uri bunyura hasigura urundo gahambe. Shabyihorere, ntabwo uzi ugusize hano twagira ngo ni igitebo cyose. Oya, byihorere mwana, unnye make ishyamba ry'abandi nsengeye nyir'ibiti cyaza naza gutemera ishyamba. Tumuhaye ifumbire se? Turamufumbi. Umva se, gira vuba vuba, dore amasaha yihuse byaranje. Ewe, ngenda soza, ndasoje, ntabwo ntinda nk'uko. Yewe data we, umva se, kambe ngenda urasanga uransanga imbere ko si ikibazo, ngende nta mugore mfite. Ihute nyine, gira vuba tugende. Njye se sinakurindiriye? Ntakintu vuba akanyamagara. Nanjye sinzi ikintu nabaye ndi kunyagagura, nimba twariye ibiki. Umuntu yari uyu nawe aranyereka. Umva se, wagize vuba tukagenda manu, rebera utwana amafaranga turi kunyura mwana isaha yose. Ese mbabara, twirukanke mwana, twirukanke. Wamfasha hose. Se wowe, ibyo bigutiya byawe nawe rero udatuma.